Ahubwo. Nawe ngukumbuye. Eh, None se umeze ute? Meze neza. Maze iminsi ngukumbuye. Uzi ukuntu nagukumbuye? Ese ko wabuze? Ntabwo ari ukubura. Uri gukora aha ngaha nkaho warakiye kugukubitaho akazi. N'aha ngaha. Oya, wese urahasoma dutahe. None nshaka kubaza ikintu, wundi urankunda? Ndagukunda cyane. Urankunda bya nyabyo? Cyane rwose. Ushaka kumvira? Hmm. Ese wa mugabo ko nabonye wese kuri moto yarakujyanye? Yarajyanye mu isoko. Mu isoko? Hmm. Mugiye guhaha iki? Guhaha inyama. Ibintu kugura ntitujyane. None se si wanga? Nawe uko ngenzi kugura ntituki wagagihaha. Ndagukunda, ahubwo wasanga utankunda. None se chéri, simubwira ngo tujyane gutembera, ukambwira ngo iwanyu baragukubita. Kandi mama yarabuze ngo sinkarenga ku muryango. None se ugira ngo ukore iki? Are you Mama yabuze playing? What sinkarenga type of ku play is muryango this? kuko nshobora kwigira ku muryango. Uzi ngo ninajya icyo ngiye nkubise inkoni zo mu maso, ankubita inkoni zo mu kwaha, ninanitse n'imyenda yaneho, ibintu bimeze nabi. Uriya mumotari ntabwo mushaka uburyo ajya kukugurira inyama. Mfitemo nanaguza na nyogokuru, nabonye hari ahantu dushyira mu ntuza mu isafuriya, akubikaho ibase. Njyewe nkajya kugira ngo nkugurire inyama noneho yijya imbeba. Uzi ko imbeba buriya ziryoha za kizungu? Y'imbeba? Imbeba. Gusa chéri, ntugakabye nawe koko. Imbeba, inyama y'imbeba ntabwo wayirya. None se chéri, ndagiye, nasize no mu rugo badahari, nari nanitse n'utuntu twe, ndabona ikirere kimeze nabi. Ese ikirere kirakureba? Oya nyine, batanankubita mu rugo. Imana. Sawa. Sawa. Genda. Genda, ariko ubu si iminota 2. Ufite ikibazo cyo mu mutwe, ubukobwa bw'iki gihe. Tu niko pupu, ariko cya pu pu. Hey! Va hano. Ase kuva ryari unyita umpamagara mu zina kandi dukundanye? Hajya turakunda nicyo. Mwese wanyanze Cya dukundana. ryari? Cya tugihorera. Ase wanyanze Ndani. ryari? Dukundana, ibintu ntabwo bikugenda neza ngo njye ngunane nawe, reka. Se kuva ryari uyu waranyanze? Oya, ntabwo Ese nakwanze, ahubwo twapfuye niwe iki? ntabwo njye nakwanze, ahubwo niwe Twapfuye wabyishe. iki se? Twapfuye iki se? Icyo ntabwo ubyumva. Ase chéri, twapfuye iki? Nimugorora ku cyo nyine mu cyumba moteri byanze, ntabwo ubyumva wowe. Rose hatahaguruka. Adahaguruka se niwe wowe utabigizemo ubushake yahaguruka? Oya, nawe wajya. Oya, jya reka nyankanagiye se, ahubwo niwe utagira nyine ngo. Oya, njyewe ndagira rwose. Gusa urajya nimugoroba wabyenjeje. Ako chéri. Oya, uba wagize nyine nawe bikagira nyine moteri igahaguruka bikazamuka. Ambaze mbere ko byakunda. Oya, ntabwo bya Se mutwa, urabona moteri yawe Oya, ikora? Moteri irakora, none se ko mbere yakoraga Oya, byagenze? ntabwo igikora. Mwaka wasanga ino. Ntabwo. Oya, wasanga Reba nzareba neza neza ariko. umwaka. Urabona nera umwaka. Ntabwo wasanga unagutera. Motari yawe ntabwo igikora. Irakora, ariko no ejo bundi soko byakoraga byageraga moteri nkabona zirazamutse wakije ko byanze. None twakora iki? Twakora iki se? Ubwo nyine ni ugukwangana. Tuzajya tugukatana. kwa muganga ariko. Kwa muganga azabishobora, ahubwo umuti ni wowe. Babivura. Kandi umuti ari wowe, umuti ni weho. Nonse ko moteri yawe udahaguruka? Nyine niwe uzajya yagurutse ufata moteri kugira ngo Nzajya urebe niba nyifata. yazamuka. Iyi nzajya nyifata ubundi nyizamuka. Nimugoroba mva twemeranyije Nimugoroba. fata moteri ndizamura moteri. Ubundi twishime. Bikora. Fresh. Nkura n'umuriro. Eh, twishime. Manuka, umva, manuka, nyimanuka, manuka, nyimanura, nyizamura, nyicurika, umva. No ku ruhande no hirya no Kubita hino. imihanda yose, ngenda mfata Yose, hepfo no yose. haruguru, ngenda no mu mikuku nkubitamo no hehe, ngenda ninjira. Ku mugoroba noneho turabikora neza. Ndi mu gasiporo man, ntabwo ubireba mba nabyukiye, ahubwo se biracyakora. Ahubwo nje kukugisha inama. Rambiriza, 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 rambiriza. Uransumbye. Turaresha. Ese wasaze ryari? Mbonyemo umusazi, ahubwo ushaka iki? Nje kukugisha inama. Aho ushaka iki rero? Ushaka iki? Wa mukobwa dukundana yambwiye ngo aratashye. Aratashye? Iyi nabi miyamaye. Nta bintu yaguhaye? Nabi. Ntuzura bintu yakuzaniye? Nabi. Hariya yabisize iwabo. None se ni gute umuntu akifata? Akaza nta kintu ahataniye she. None se nyine wowe wamuhaye iki se basi wenda? Ntacyo. Wakinogeye ikintu umuhereza wa musika kugira nawe azakuzana ubutaha. Noneho rero nimba ari byo yiteguye karazana, nawe gira ibyo umutegurira. Noneho ugende umutegure umukubite akantu n'umukubite sister, uraba ureba abandi bakwita big dado, umukubite small sister, urebe uko bangara gufana. Wakintu wowe gerageza wemeze umukobwa, kuko abakobwa b'iki gihe bakunda utuntu bamwe ni big dada, ariko wowe mukwita small sister. Yego. Ngaho nyaruka, nanjye ubu ndi muri siporo, ngiye kujya ahantu kure. None se kanwaza akantu gake? Uzi ukuntu asigaye afite ibiro? Uzi cya cyuma bita dunamo? Dunamo. Dunamo. Dunamo, cya cyuma kinini. Cya cyuma kinini. Ndakibona. Cya cyuma namuteruye kaguka kabaye nk'isake y'izuba. Ego mwana yanjye, nasi bava mu nda yawe baracyakora. Ntabwo yamaye. Ntabwo ariko numva ikintu warateguye mbere yabyo. Ahubwo wowe nyine mwana, genda wemeze umukobwa atakubonamo amani imboga mu menyo. Hakuze ko ari byo. Umva, tuzakurindwa kutungura mu matwi mwana, nyaruka wowe ikoze yewe usize mu gasiporo n'ubundi ukize natararangiza. Nyaruka wowe, turavugana nta kundi, maze n'umukubita uzaza umbwire, uri kumva? Uzamukubite mu mutwe. Oya, uzakubita aho ushoboye, ntazava ngo ninjye wagushutse. Ndabaza abantu b'iki gihe. Nyaruka, ndi mu gasiporo, ndi mu gasiporo. Bye. Bye bye, ndi mu gasiporo. Chéri, ugeze ngo umumotari yongera gutwara, ariko wumva ufite ikibazo, wumva ufite ikihe kibazo mu bwonko? Njya kugukunda niyimumirije, kandi Kanyarengwa yarambwiye ngo iyo ukunze umuntu umuhata n'ubundi birangira umubereye umugaragu. Iyi wambwiza ukuri, muri kumwe na motari? Ntabwo muri kumwe na motari? Sawa, umva, uretse gukupa, nimba muri kumwe motari azakugira umugabo, umubere umugore. Bye, ntuzongere kumvugisha.